Reka tujye mu makipe akomere ka dore ku isaha hano mu Bugesera ni mikino yabaye cyangwa se dore rutsiro kuko se twa twagarutseho mama mama Vestina no yambwiye ati ejo wavuze bitatu nibyo byabaye nawe ndombarisha imana ejo yarambwiye ati wavuze ibitego bitatu nibyo byabaye ati se uraragura nti reka reka gende mu Kristo mfite bibiri uramwe kuragura ati se wareretswe ntabyo nareretswe ariko nkurikije urwego rwa Bugesera nge nayise nayise ndekara ndamvuga ngo biragaragara ko igipimo cya Bugesera kuri iki kibuga kuri apenariyo ni bitatu bitatu kuko Bugesera hari ukuntu yihambiraga kuri apenariyo wibuka igihe hararwana na Karekezi batsinda kimwe ku busa yari yambuga kibuga kibi nono hari n'igihe Mashami yanganyije na APR ariko baro itatembera nono kibeshya ngo Bugesera irakomeye ariko uyu munsi kuri atapi kugira ngo Bugesera izabone duro kuri APR bigize kumenya barya ruswa bigize kumenya abe ngo bayitsindishije ngo bagize Bugesera ifite abakinnyi 30 kandi bose bemerewe gukina cyo tubyumvikana umutoza afite uburenganzira muri squad yo kuvuga ngo amahitamo aba Rafael Mazijada atitoza Manzi sorry Master Mazijada atitoza kubera imvune yo kuri Leo Jihad yagize no kumwita kwa afite uburenganzira bwo kutamukinisha umutoza afite uburenganzira bwo gutunura squad yuko abyumva kandi naga ikipe yakinye nabi niyo ngira ariko bitatu urumva bahaye ape none se nareyo barayihaye Sedo yambuze ati mbarize ikibazo ni umuntu warebye match abakinnyi batabanjemo twarahubira ngo ati abakinnyi bari barwaye nashubije Sedro nabumvaga radio DC nakubwiraga ibisobanuro by'umutoza ubwo abari muri umukinnyi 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 uburyo itogo byanjye nabo numvise ngo Master ngo na Jihad ngo banze kubakinisha ko ngo bari ruswa kuri match ya Leo Jihad yazamuye Bugesera kuva mu kiciro cya kabiri yize kurya ruswa uyu munsi nyuma ya sezo kapiteni ahubwo se Imana nidufasha aremera atwongerera amasezerano urumva byagorana Master kuva ageze ari umukinnyi ngenderwaho numwe mu bakinnyi mukora niki mushaka se ibiganiro bigeze Axel nta bushobozi ifite Axel ibiganiro bigeze kure se mukora Axel abarambagiriza mukora arajya muzimanuka Axel abarambagiriza mukora arajya muzimanuka nambenye za Bugesera ndakubaza arajya mu muzimanuka ntabwo sino umuntu namubona ndavuze ngo nambenye ubona ashaka kuvuga abakinnyi bane ba Bugesera nta gihindutse umujya muri mukuru bakaramushutse bakari ngo yarongere baramushutse ubwo asigaye batatu hanyuma ubwo Ntwari Jacques kuririmira cyumbagira Jihad sipira manuka na Master bagomba kujya muri mukuru ya kuri match uyu munsi ya kuri match uyu munsi munsi abafana ba IPN batarebye match ubwo kuko cyane cyo bitatu kusa aperimo kwitegura police ariko wa mugandiye kuri match uyu munsi nyamara yuko ufura mu nzama yari yanjye oye cyambabaje no gutsinda no gutsinda Bugesera yari penalty ku Ferrariyo hari gitogo kitari cyose kureba match hari gitogo cyishide kamwe ari kuvuga nyine wabandi washaka gukekeranya ikipe ngo none se peri kurusha Bugesera ari gusi abakekeranya nge nawe vuze mbere ndaba ngo Bugesera yatsindwa bitatu niko byabaye aperi ushimaraga Bugesera abo dunyira ngo yaravuze ati iyi team yansinze ishuri ebyiri ntacyo ntakoze reka nitegure rwasa nitegure Juste cyangwa umpira ugira ibyawo wena nyiza amahirwe nabona duro reka nitegure jiste kwa peri kuko naza kose imezi irantera tu igisitwa match ya kabiri polisi kuki itakinye umupira nkuriya polisi ejo yaranshimishije yakinnye neza pe reka ndanda ndavuga ni hari ingingo ko wanengushye kuva mbere kuki utakinye ayi sigari ajya kugira umukiri inshuro ebyiri polisi ejo yakinnye umupira umuntu witwa Martin Fabrice uburyo abayirukankana mu kwiye ejo yarayitsindishije n'abari mu Martin yakinnye nabeje hari umutara okazio rwose hari hantu yakinze yakinze gutanga pasi mu gutanga umupira nicyo n'umuntu ahubwo nibagiwe sio mana Patrick kwicaza Savio yagiriye inama na Savio yagiriye inama hari ingingo kuko ati Savio kapembeni zana sio mana kandi ngo yarafite fomu no mukino gicuti
yatsinze bitego yamaze gutsinda bitego bibiri yagiye atsinda mu mikino y'ishuti batsinda gasogi bine yatsinze bibiri oya ejo police kineze ejo subona Patrick kinyu minota 20 ya mbere yagiye nubwo akora amakosa ariko arusharure kugaruka gakaga yabujije ruvumbo gukina aragaruka akadefana neza ku buryo nyine police yakira nk'itimu nkuru ku buryo abantu bibeshya Match yo kucyumwiriza bikomeye niyo police ko kinyeshwe ariko izakine ihuye match za bikomeye abantu bari none niba hari match igorana kurusha yindi gora apeli police ni tsinda apeli ko duro ziba nyinshi kimwe kimwe ubusa kubusa kimwe kimwe imyaka kuko aba police bavuga ati apeli n'abanyarwanda nkamwe ntacyo babarusha ni mukino umupira police mu itimi datinya buriya kenshi yitsinda kobera kuyitinya police kenshi yakinaga na yitinya mwabonye passe yawe ejo yayi papi soma eh ubugabo ariko cyo nacu ya youtube ariko niba tarasimura urega na wisinzi ari kuri match do dossier igitego cya police na ntabwo yasunitse urega cyangwa ni bisanzwe kugonganira ku mupira urushimbaraga akatwaye umupira yamutwaye umupira ibyo by'imisifurire bivugwaho bamwe batiriya penalty ya Rayon ntiyagomba kuyitanga abandi yari yo kandi sugira no gukora ni bya match ariko muri rusange yari match nziza yari match ikomeye nziza cyane rwose bitandukanye na match ya mbere twabonaga ikipe imwe irarushindi igice cya kabiri nyine wabonaga ko team zose zishaka ibitego birangira nyine zinganyije ariko ubona ko twabonye umupira mwiza niyo police akomeza kuriye izakomeza kuriye yatanga akazi izatanga akazi ariko ikipe yari ipanze neza nibyo twavugaga ikipe yari ihagaze neza cyane police yakinye umupira nanjye ndavuga iyi kipe bimeze bite yatatse Rayon Sports rwose ubona ko ari police itandukanye na igitego bahushe ku munota wa nyuma Savi atera umupira kurwaho n'umudefenseur byarangiye cyabazwe ariko Clement ni umudefenseur mwiza uburyo ariko ni nda agomba gutsinda Simon na Patrick yego agomba gutsindira awushira imbere y'izamu Savi ateye barokiraninga ariko Clement ni umudefenseur wa magana aya no umudefenseur ukomeye ariko byashyize mu mibare ikomeye police nanone police birayisaba gutsinda imikino yose sigaye Jangan tuari jikombe cha shaka. Jangan tuari jikombe cha shaka. Loka polisi ni akabiri na chibaz. Ni inganya. Iba ya akabiri kasoka. Ni inganya. Zako na chibaz. Iza bichi vuyo. Ariko AS Kigali. Ni iba hari Erike na tatuari chi jikombe. Hachini jikombe za tuari. Uziko AS Kigali la hatambika. Iyaza kubari indi kipe. Ya here kura pe na reyo. Bari wa oo. Bari panjie na abika ni mashini. Na sipe lukafa bi panza. Ariko AS Kigali here kubigugu yukura hama notani. Kuva ku ya tatu rubavu iracyafite hagifite nde muzikome dore umutego hanuri na Bugesera umva dore nakina na police dore umutego hanu niyo match ya nyuma ndashaka kukwereka izanagunya mata ndashaka kukwereka inzira ya Kigali navuga yo muri muri Kigali yavuga ati police nako tuyire iri kuri tambarare reba Bugesera umva none si zavira rubavu kwa marine niko bimeze AS Kigali match itahiraje ureba umutego huri no kwango APR zakira na Rayo Marine irimo ikina na AS Kigali rero va muri ibyo byihorere ramwereke ku buryo AS Kigali ifite igikombe ifite amahirwe APR igiye gukina na Police na Rayo urumviza kimu ziri imbere ya APR mu gihe AS Kigali giye kwakira Espoir Muhanga Kina na Marine rubavu kuko ni tapi n'ibyo kuvuga ntabyo kuvuga ngo itimu yasuye ibibuga ni byiza niba uri umutozi ukomeye n'ikipe yawe ikomeye hari byabuzaga Eric igikombe bya mbere nibutse Eric ntagihindura itimu ikipe ubundi yari yindaguraga muri AS Kigali habanjemo Evode ejo habanzemo Murengezi Rodrigue AS Kigali ifite ikipe ibanzamo pe 11 rwo irazwi iramenye ni Muhagiri ni Rawari ni Shabarara gushaka ibitego hagati ni Piero ni Zidane ikindi amakipe ifite amakipe atatu akurikiranye yoroshye ni Espoir ni Marine ni Bugesera mbere yuko usoreza kuri Police none so no kuvuga ngo irasaba gutsinda match isigaje kandi ifite ubushobozi buzitsinda mm.